uburyo bwo kukuramya mwami data tugushimiye uburyo wagiye ubana natwe muri gahunda zatambutse tugushimiye ibice waduhaye gusoma tugushimiye indirimbo twaririmbye mwami ibyo byose ni ibyakomezaga gutera imitima yacu gukomeza gutekerezaho komeza kwibwira ibyawe kandi mwami reka ube ari nabyo udukomerezamo muri aka kanya tugiye kwiga ijambo ryawe nanone mwami byanditswe byera bitubwira yuko wahisemo gukiza abakwizera unyujije mu bupfu bw'ibibwirizwa udakoresheje siyanse udakoresheje filozofi zo mu isi udakoresheje ubundi buhanga ahubwo mwami kugenda yuko kwizera gusa kuzanwa no kumva bityo twicaye hano kugira ngo twumve data ndasaba kugira ngo imitima iteraniye aha hari abafite kwizera kwa nyako ariko mwami nta nubwo mu mubare ungana gutya haburamo abantu badafite ukwizera niyo mpamvu data nkwinginga kugira ngo aka kanya ugenderere imitima yacu mwami uyitegure kugira ngo mwami abatakwizera mwami uyu munsi uba ari umunsi mwiza wo kumenya Yesu Kristu wo mu muryango wa Dawidi waje mu isi agapfira ibyaha byacu ariko natwe abizera abandi mwami reka uyu munsi ube ari umunsi wo gusubizwamo imbaraga intege kurushaho mwami kugusobanukirwa ndetse mwami no kurushaho kuba ubuzima mwami buhindutse rwose kubera ibyo twiga urakoze bana natwe dutangiye tunasoza kwa Yesu Kristu mwami wacu amen turasoma imirongo isa nkaho ari myinshi turasoma igitabo cya mbere cya Samueli igice cya 15 turasoma kuva ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 23 turaza kuza kwibanda ku murongo wa 22 na 23 ariko iki gice turaza kugenda n'ubundi turushaho kugenda tukinyuramo tukizengurukamo turushaho kwiga icyo iminsi Imana yagennye ko tuza kwigira hamwe reka dusome hanyuma Samweli abwira Sawuli ati Uwiteka yantumye hanyuma Samweli abwira Sawuli ati Uwiteka yantumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli nuko rero ube wumvira Uwiteka mu byo avuga Uwiteka nyiringabo avuze ngo nibutse ibyo Abamaleki bagiriye Abisirayeli ubwo babatangiraga mu nzira bava muri Egiputa none genda urwanye Abamaleki ubarimbure rwose n'ibyo bafite byose ntuzabababarire ahubwo uzica abagabo n'abagore n'abana b'impinja n'abonka inka y'intama ingamiya n'indogobe nuko Sawuli ahuza ingabo azibarira iterayimu hariho ingabo zigeze ibirenge 2,000 n'abayuda inzovu bukeye Sawuli ajya ku mudugudu w'Abamaleki yubikira mu gikombe cyaho Sawuli agezeyo abwira abakeni ati nimumanuke muve mu Bamaleki ne kubarimbura nabo kuko nagiye imbabazi Abisirayeli bose ubwo bavaga muri Egiputa nuko abakeni bava mu Bamaleki
maze Sawuli yica Abamaleki uhereye i Havira ukajya ishuri hateganye na Egiputa, afata Mpiri umwami wabo Agagi arimbuza rwose abantu bose inkota, ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza, banga kubihingura rwose, ahubwo ikintu cyose kigaba kidafite umumaro baba ari cyo barimbura rwose. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli aravuga ati, nicujije icyatumye nimika Sawuli kuko yateshutse akanga kuyoboka ntasohoze amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara, akesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli ati, Sawuli yasohoye i Karumeli kandi yishingiye urwibutso, nyuma arahindukira arakomeza amanuka i Gilugali. Hanyuma Samweli asanga Sawuli. Sawuli aramubwira ati, Uwiteka aguhire, dore nashohoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramubaza ati, ariko uko gutamba kw'intama kunza mu matwi no guhogera kw'inka numva bigenda bite? Sawuli aramusubiza ati, bazivanye mu Bamaleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutanga Uwiteka Imana yawe, naho ibindi byose twabirimbuye rwose. Nuko Samweli abwira Sawuli ati, aba uretse nanjye mubwire iby'Uwiteka yaraye ambwiye ijoro. Arambwira ati, ivugire. Samweli aravuga ati, mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isirayeli? Uwiteka yakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli kandi akagutuma muri urwo rugendo, akakubwira ati, genda urimbure rwose ba banyabyaha b'Abamaleki ubarwanye kugeza aho bazashira. None se ni iki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka? Sawuli abwira Samweli ati, ariko kumvira numviye Uwiteka, nagiye muri izo nzira yanyoherejemo nzana Agagi umwami w'Abamaleki n'Abamaleki ndabarimbura rwose, ariko abantu nibo banzeho intama n'inka zarutaga izindi ubwiza zari muzarimburwaga kugira ngo bazitangire Uwiteka Imana yawe i Gilugali. Samweli aramusubiza ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kurusha uko yishimira umwumviye? Ega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama, kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi kandi rudakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yazi ko uba ku ngoma. Amen. Kubera ukuntu tuba twarakuze dusoma ibitabo byo mu Isezerano rya kera, hari igihe tuba twumva ari inkuru zisanzwe bidafite ahantu bihurira natwe, cyane cyane yuko nkandi kunakuze bajyaga badusomera inkuru nyine yo muri za Sunday School n'ahandi, ukumva nyine ni ibintu bidafite ahantu uza guhurira nawe. Ariko ibyanditswe byera kuko byabonetswe n'Imana, kandi ibyanditswe byera byose byo mu Isezerano rya kera ndetse n'Isezerano rishya, bityo tujye dukunda no kwiga ibitabo byo mu Isezerano rya kera. Umurongo wa 22
aravuga ngo Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze ko uba ku ngoma icyigisho cyacu cy'uyu munsi byarangoye kubona nka tereme cyangwa se nka tayito nagihereza kuko yari imirongo minini kugira ngo nyine ubonemo nka sentensi imwe nabonaga iyo nafata ishobora kuba ari nini ariko teme ifite iravuga ngo kugwa no gukurwa ku ngoma k'umwami Sawuli turaza kureba ikintu cyaje nyine kuza gukura ku ngoma y'umwami wa Isirayeli Sawuli ari we mwami wa mbere wa Isirayeli umwami Sawuli yari mwene Kishi agakomoka mu muryango wa Benjamin tubibona muri mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya cyenda umurongo wa mbere wa kabiri niho havuga ngo hariho umugabo w'umubenyamini witwaga Kishi mwene Abiyeli mwene Serori mwene Bekoti mwene Afiya umwana w'umubenyamini umugabo ukomeye w'intwari kandi yari afite umuhungu mwiza w'umusore witwaga Sawuli nta muntu n'umwe mu Bisirayeli wamurutaga ubwiza kandi yasumbaga abantu bose bamugeraga ku rutugu uyu Sawuli yabaye umwami wa mbere wa Isirayeli cyangwa se ubwoko bwa Isirayeli nyuma y'uko Abisirayeli bari basabye Samweli icyo gihe yari umuhanuzi ndetse akaba n'umucamanza w'Abisirayeli icyo gihe bari bamusabye ngo abimikire umwami ajye abategeka nk'andi mahanga yose yarabazengurutse iyo usomye Samweli wa mbere igice cya munani mirongo wa mbere wa gatanu avuga ngo Samweli amaze gusaza agira abahungu be abacamanza ba Isirayeli imfura ye yitwaga Yoweli uwe yitwaga Abiya bari abacamanza b'i Berisheba ariko abahungu be ntibagendana ingeso nk'izi ahubwo bakiyobagiriza gukunda ibintu bagahongerwa bagaca urwa kibere nuko abakuru ba Isirayeli bose baherako baraterana basanga Samweli i Rama baramubwira bati dore uwo musaza kandi abahungu bawe ntibagendana ingeso nk'izawe none rero utwimikire umwami ajye aducira imanza nk'ayandi mahanga yose ni uku nguku Abisirayeli batangiye kuyoborwa n'abami ubusanzwe nyuma y'uko Yoshua abageza mu gihugu cy'isezerano imana yari yasezeranyije guhereza Aburahamu n'urubyaro rwe imana ikomeza kugenda iyoboza ubwoko bwa Isirayeli abacamanza abo ngabo nibo bajyaga babakiza mu ntambara nibo bari abayobozi babo byarakomeje birakomeza kugeza kuri uyu mucamanza wa nyuma ari we Samweli hanyuma ku gihe cye nk'uko byari bisanzwe Samweli yimika cyangwa se ahitamo abahungu be ngo bazamusimbure babe abacamanza bo gucira imanza ubwoko bwa Isirayeli ariko ngo abana be bakora ibyangwa n'Uwiteka ngo bakiyobageza bagakunda ibintu gukunda ibintu byahoze ntabwo ari nyine byaje muri New Testament ngo bagakunda ibintu ngo bagahongerwa bagacirwa kirere Abisirayeli icyo gihe rero nibwo basanze nyine Samweli bavuga bati rero turabona abahungu bawe batagendera mu nzira nk'izabo
nuko utwimikire umwami ajye adutegeka nk'ayandi mahanga yose. Iyi statement cyangwa se ijambo cyangwa se ubusabe bw'Abisirayeli mu by'ukuri iyo ubyumvishe wumva nta kibazo kibirimo, cyangwa se iyo ubyumvishe utavuga ati harimo ikihe kibazo, ubundi kuba bari bisabye nyine umuntu ukomeza kubayobora ko n'ubundi ababayoboraga batayoboraga mu nzira zihura n'ukuri. Ariko ngo bifarinze cyangwa se ntabwo babonye Imana nk'umwami wabo, ahubwo ngo bo bisabye umwami ngo ajye abategeka nk'uko ngo andi mahanga abazengurutse agira gute ayoborwa. Samweli uyu nguyu yari nyine yari umucamanza naweze bivuga, kandi nanone yari n'umuhanuzi, yari afite ofisi eshatu na yari yakoranaga n'umurimo w'ubutambyi. Biratangaje rero tubona nyuma ya Samweli uyu nguyu koko nta wundi mucamanza wongeye kubaho muri Isirayeli, ni we wabaye umucamanza wa nyuma, ahubwo hatangiye kuyobora Abisirayeli batangiye kuyoborwa n'abami. Ni ukuvuga ngo Imana ubwoko bwa Isirayeli yari yaragennye yuko mu buryo buyoborwa bwayoborwa mu bice bitatu. Hari abatambyi, uwo murimo wakorwaga n'abalewi. Hari abahanuzi cyangwa se prophets, abo ni abantu bavuganaga n'Imana directly, barangiza bamara kuvugana n'Imana bakaza bakabwira ubwoko bw'Imana icyo Imana yagize gute yavuze, hanyuma bakagira n'aba bantu babayoborwa mu buryo bwa government cyangwa se nk'uko uyu munsi tubona states. Abo ngabo umurimo wabanje gukorwa n'abacamanza nk'uko nabivuze, hanyuma baza kujya bayoborwa n'abantu, ni izo ofisi zabaga muri iki gihugu cya Isirayeli. So abandi bayoboye kubera yuko Abisirayeli bari banze abacamanza Imana yari yarabahitiyemo kuba aribo abayobozi babo. Imana nayo yari yaragennye cyangwa se yarahisemo kujya ibayoboresha abacamanza niyo mpamvu bavuze ngo bakeneye umwami nk'uko andi mahanga yose ameze, Imana ikavuga yuko ariyo ubwayo banze, kubera yuko bari banze uburyo ki uburyo Imana yo yagennye bwo kujya ibayobora ikabakiza, ahubwo bo babona yuko andi mahanga aturanye nabo hari icyo abarusha, bityo ubuyobozi bw'Imana ibahereza cyangwa yabahitiyemo yuko atariko bukwiriye, ahubwo babona andi mahanga ubyayobowe ari bwo buryo bwiza, bityo natwe duhereze abami bajye batuyobora nk'uko andi mahanga abigenza. Iyo dusubira inyuma ku murongo wa kane n'uwa gatanu aravuga ngo nuko igice cya munani mu gice cya cyenda igice cya munani cyo muri Samweli wa mbere umurongo wa kane wa gatanu uvuga nuko abakuru ba Isirayeli bose baherako baraterana basanga Sawuli i Rama baramubwira bati dore umusaza kandi abahungu bawe ntibakigendera ingeso mbi zawe, none rero gutwimikira umwami ajya gucira imanza nk'ayandi mahanga yose. Bamaze gusaba Imana yuko ibimikira umwami, Imana yavuze ngo ntago ari wowe banze, cyangwa se ntago banze ubu buryo nagennye, ntago banze wowe Samweli gusa, ahubwo ngo ni njyewe ubwanjye banze.
abwira Samweli ati emerera abo bantu ibyo bagusabye byose kuko atari wowe banze ahubwo ni njye banze ngo ntaba umwami wabo barakugenza nkuko bajyaga bangenza muri byose uhereye umunsi nabakuriye muri Egiputa mu mwaka w'8 ukageza ubu baranyimuye bakorera izindi mana nuko none ubemerere ariko ubahamirize cyane ubasobanurire uburyo umwami azabategeka uko azabagenza mu bice byo mu isi bice mu mirongo yo mu isi abereka uburyo ki ibyo nyine umwami uburyo azabageza n'uburyo rero Sawuli yabaye umwami wa Isirayeli n'uburyo Sawuli yabaye umwami wa mbere wa Isirayeli nyuma yuko bisabye umwami ko abategeka so nabanje kubanza kugira ngo mwumve Sawuli wari we ndetse n'ukuntu yabaye umwami kugira ngo tuze kuza kumva ikintu cyaje gutuma uyu mwami Sawuli nyine aza gukurwa ku ngoma ya Isirayeli muri Samweli cyangwa se muri iki cyigisho turaza kuza kuba turebera hamwe ibintu bigera muri bitatu icya mbere turaza kureba ngo ni ibihe byaha umwami Sawuli yakoze byashyize iherezo ku bwami bwe turaza kuza kureba karakita ebyiri cyangwa se karakiteri ebyiri z'imana ariyo kwihangana kw'imana ndetse no guca urubanza kw'imana judgment turaza kuza kureba ngo hanyuma nyuma yo kumenya ibi byaha n'izi karakita ebyiri z'imana turaza kuba tureba ibintu dukwiriye kuba twigira muri ibintu Haleluya. Eka twaze turebe ibyaha uyu mwami wa mbere wa Isirayeli yari Sawuli. Byashyize iherezo ku bwami bwe. Ni ibyaha bibiri actually. Nubwo nyuma yakomeje kugenda akora ibindi byaha ariko ni ibyaha bibiri. So mbere yuko tugera kuri ibyo byaha ubuzima bwa Sawuli akimara kuba umwami cyangwa se mbere yuko aba umwami yabanje kuba umuntu mwiza ndetse no mu myaka ye ya mbere y'ubwami nyine yabanje kuyobora neza nyine tubona kiza Abisirayeli bari batuye ahitwa Yabeshi y'i Galeyadi abakiza umwami bita Nahashi wari umwami w'Abamori iyo ubonye igice cya 11 kugera mu cya 13 tubona nanone akiza Abisirayeli amaboko y'Abafilisitiya yabanje nyine kuba a faithful king cyangwa se umwami n'ubundi wabashaka gukiza Abisirayeli yaba mu ntambara ndetse no kubaha Imana mu minsi ye ya mbere niyo mpamvu twizera doctrine yitwa ngo perseverance of saints cyangwa se kuzakomeza kwizera kuwizera naho ubundi nyine kwizera k'umuntu kuba justified yo kugeza ku mpera so rero reka tuze turebe ibyaha bibiri uyu mwami Sawuli yakoze bigashyira iherezo ku bwami bwe icyaha cya mbere yakoze kwari ugushaka gukora umurimo w'ubutambyi igice cya 13 umurongo wa 8 kugera kwa 14 ngo Sawuli amarayo iminsi 7 ategereje Samweli nk'uko yamutegetse ariko Samweli ataraza i Gilugali abantu bataratana baratatana bamushyiraho nuko Sawuli aravuga ati nimumuzanire hano igitambo cyoswa n'ibitambo
byishimo yuko turi amahoro aherako atamba igitambo cyoswa akimara gutamba Samweli aba araje maze Sawuli arasohoka ajya kumusanganira ngo amuramutse Samweli aramubaza ati ibyo wakoze ni ibiki Sawuli aramusubiza ati nabonye abantu banshizeho batatana nawe ntiwaje mu minsi yategetswe kandi abafilisitiya bari bamaze guteranira imikimashi bituma nibwira nti ubu ngubu abafilisitiya bari bumanukire i Gilugali bantere kandi ntarahendahenda Uwiteka ngo ampe umugisha icyo gitumye nihata ntamba igitambo cyotswa maze Samweli abwira Sawuli ati wafunditse ntiwumva itegeko ry'Uwiteka Imana yawe yagutegetse none Uwiteka abakomeje ubwami bwawe muri Isirayeli iteka ryose ariko noneho ubwami bwawe ntibuzagumaho Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uwo umutima we ushaka kandi niwe Uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse icyaha cya kabiri yakoze kwari ukwanga kurimbura ubwoko bw'Abamaleki n'ibyabo byose ibyo twabuze dusoma umurongo wa kabiri n'uwa gatatu ngo Uwiteka nyiringabo avuze ngo nibutse ibyo Abamaleki bagiriye Abisirayeli ubwo babatangiraga mu nzira bava muri Egiputa none genda urwanye Abamaleki ubarimburane rwose n'ibyabo bafite byose ntubabarire ahubwo uzice abagabo n'abagore n'abana b'impinja n'abonka inka n'intama ingamiya n'indogobe nkuko iyo twiga ibyanditswe byera ntabwo twiga ibyanditswe byera just gusoma nyine narrative cyangwa se kugira ngo kumva nyine nk'ibintu biri hanze yacu ahubwo turabizana kuri twe reka tubanze turebe similarity cyangwa se amahuriro y'iki cyaha cyangwa se ibyaha bya Sawuli ndetse n'icyaha cya Adamu na Eva icya mbere yaba uyu Sawuli ndetse n'abakurambere bacu aribo Adamu na Eva bose bazize kutumvira itegeko ry'Imana katurebe Sawuli mbere na mbere Imana imuhereza itegeko umurongo wa kabiri n'uwa gatatu baravuga ngo Uwiteka nyiringabo avuze ngo nibutse iby'Abamaleki bagiriye Abisirayeli ubwo babatangiraga mu nzira bava muri Egiputa none genda urwanye Abamaleki ubarimburane rwose n'ibyo bafite byose ntuzababarire ahubwo uzica abagabo n'abagore n'abana b'impinja n'abonka inka n'intama ingamiya n'indogobe itangiriro kabiri cumi na gatandatu na cumi na karindwi ku mukurambere wacu Adamu ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka ariko igiti cy'ubwenge umenyeshe icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa Imana bose bahaye itegeko yaba Sawuli yaba ndetse n'uyu Adamu iri ni huriro bose uko kutumvira Imana kwabo ni kumwe murongo wa karindwi kuri iki gice twasomye ngo maze Sawuli yica Abamaleki uhereye i Havila ukajya ishuri
hateganye na Egiputa afata miri umwami wabo Agagi arimbuza rwose abantu bose inkota ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa nibiduhagire nabagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza banga kubirimbura rwose ahubwo ikintu cyose kigawa kidafite umumaro baba aricyo barimbura rwose batangiye kubona yuko judgment yabo cyangwa se icyo barimo kubona ko judgment cyangwa inkomezi gukoresha judgment ko ariko kuri ni ukuvuga ngo batangiye kubona ibintu byiza imana yo itigezeyo ibona mu bwo bwiza ahubwo ngo barabiyirikira rwose ngo kugira ngo bazayiturire bazabiturire imana murebe nanone Adamu na Eva itangira igice cya gatatu umurongo wa mbere kugera kwa gatandatu ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti nimuzajya ku giti cyose cyo muri ingobyi uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byose muri ingobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti nimuzazirye nimuzazikoreho mutazapfa iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa mbere na mbere Satani atangiye kubanza ikintu cya mbere nyine abanza ngo atangiye kubanza nyine gutuma bashidikanya ku cyo Imana yavuze kugira ngo noneho ahite imuhereza komande kugira ngo nyine itegeko ry'Imana abanze arishidikanya namara kubishidikanya ase kubona noneho ahari buze gushyira itegeko rye noneho akababaye Imana Imana ikayihinduka umubeshyi Satani akayihinduka umunyakuri ngo kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yayo azaweza mugahindurwa n'Imana mukamenya icyiza n'ikibi maji Satani ni ubonye yuko Adamu na Eva babuze karakita y'Imana nyine abonye abakiriwe ku buryo abona ni nk'aho ikintu yasimbutse dore umunsi mwakiriyeho buriya muzaba n'Imana ngo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iki gikundi kandi ko ari icyo kwifuriza umuntu kumenya kumenyesha umuntu ubwenge asoroma ku mbuto zacyo arazirya aha n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya turimo turareba mbere na mbere simirari iki gicaha cyabo gihuriye n'icyaha cya Adamu na Eva icyaha cya Sawuli cyangwa se ibyaha bya Sawuli twarebye Imana itanze itegeko hanyuma imaze gutanga itegeko bo bahisemo barisuzuguye bakoze ubushake bwabo ikindi kintu bahuriyeho bose bahuriye ku kwiyakana ko ari icyaha cyaturutseho Samweli amaze kumenya icyaha cy'uyu Sawuli aje kumureba ngo Samweli aramubaza ati ariko uko gutama kw'intama kunza mu matwi no guhorerana kw'inka numva bigenda bite wibuka yuko ibi ngibi Imana yari yabwiye Sawuli Samweli ko Sawuli yacumuye ngo Samweli aramusubiza ati bazivanye mu Bamaleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe naho ibindi byose twabihinduye rwose nimwe mbere na mbere abanje kwikura icyaha basifanye niwo kumana ntabwo nari mpana ntabwo nari ngirimbe mu by'ukuri mu mirongo ibanza igitangaje
murakoze namwe ngo ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokoraga by'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibituwagiye n'abana z'intama beza n'ikintu cyose cyiza banga kubirambura rwose ahubwo ikintu cyose kigaba kidafite umumaro aba ari cyo barimbura rwose cya mbere cyacikuye niwe yagikoze agikoranye n'abandi ariko noneho agishyize ku ruhande bazivanye nanone ati kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa nzirakarengane ngo ni izo gutambira Uwiteka Imana yawe noneho ibaye n'Imana ye naho ibindi byose twabiriguye rwose Sawuli abwira Samweli mu 20 ati ariko kumvira ntumviye Uwiteka nagiye muri izo nzira yanyoherejemo nzana Agagi riri mu by'Imana yagutumye harimo Agagi ngo umwami w'Abamaleki n'Abamaleki ndabarimbura rwose azifu atari umwamaleki we ngo ariko abantu nibo benzeho intama n'inka zawe utaga izindi ubwiza muzarimburwa kugira ngo babitangire Uwiteka Imana yawe sitiri igira ubwari mwumve Adamu na Eva ngo mu mibiri niyo Uwiteka Imana igendera muri ya ngobyi Imana igendera muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka bihisha amaso y'Uwiteka uyu Uwiteka Imana Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ninyishwa n'uko nambaye ubusa nihisha iramubaza iti ni nde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kurya ibiki nakubujije kuryaho uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze ni iki uwo mugore arayisubiza ati inzoka yashukashutse ndazirya nzirakarengane bose usibye kutumvira itegeko ry'Imana ndetse bose no kwihakana ko iki cyaha ari icyaha they did own it ntabwo bumvaga ko ari icyaha ntabwo ngo mbega abantu b'inzirakarengane uko nyine figurative rero ibi ntabwo biri kure kera abisirayeli kristo yajyaga yigisha abafarisayo ngo bakavuga ngo bajyaga basoma ngo ibintu byo mu bahanuzi ba kera ngo bakavuga ngo iyo tuza kuba twebwe turiho ntabwo twari bubici ntabwo twari bubici bakicara bakabacira imanza ko bati rwose iyo tuza kuba turiho ntabwo twagomba kubica ariko bo noneho baje kwica umwana w'imana hari n'ukuntu nyine ibi ngibi tubisoma ukavuga uti ibi ni ibyo muri Edeni kuva Adamu yacumura iki ni cyo cyaha yahereyeho twese atwanduza self defense yewe mbega kamere mbega ukuntu twihutira kwidefanda igihe cyose hagize utwereka icyaha cyacu rimwe na rimwe n'Imana ubwayo tukayihagararaho nuku imagine tekereza y'umuntu akumenyesheje igicyaha cyawe mbere na mbere ikibanziriza icyanyu cya mbere ni self defense nuko hanze nyine nyine ukerekana uburyo ki urengana uburyo ki ibintu atari wowe iyi ni imbuto uyu ni umurage twese ubwa kavukire ubwa kamere dukomora kuri Adamu ndetse n'uyu munsi twe twasogongeye tukamenya tuzi
kwizera ubutumwa bwiza natwe iyo batweretse icyaha cyacu nahangaha hita tugana ariko imana ishimwe ko bitagarukiye ahangaha n'ubundi bose yaba adamu ndetse yaba n'uyu mwami sawuli imana yarabahaye ntabwo byagarukiye aha ntabwo defense cyangwa kwihagararaho kwacu cyangwa se kwemeranya n'imana ko twacumuye bikuraho kuduhanira ibyaha byacu ntabwo imana nyine ibanza kugira ngo ubanze ibintu byumve kimwe nayo ubanze nyine wishyire yumve nyine wumve yuko nyine ibi bintu koko bifite inga muri judgment yawe ahubwo niyo ngo abantu bose baba ababeshyi niyo abantu bose baba abahemu ngo kugira ngo igaragare ko ikiranuka he must punish sin umurongo wa 22 ngo Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibintu by'amasekurume y'intama ngo kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uranya ibishushanyo na terofimu ubwo wanze ijambo ry'uwiteka nawe yanze ko uba ku ngoma ntabwo nyine imana yayishyize mu cyimbo cye uko yagerageje kwidefanda uburyo icyaha yishyize ku bandi ngo nirangiza irekeraho ahubwo amweretse icyaha cye kutumvira imana ko nyine yagerageje kumva nyine yumvishe savisi ihereza imana ari byo byanyabyo kurusha kumvira ibyo yagennye imana ni ubwo wanze ijambo ry'uwiteka niwe wanze nawe rero yanze kuba ku ngoma turebe kuri abakurambere bacu Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzajya ugenda ukurura inda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino Imana irimo iratangira gutanga ibihano kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzakugwiza cyane umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara ubabara kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara nawe birakubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukajya ku giti nakubujije utazakiryaho uzaniye ubutaka kuvumwa iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira muzajya gukumeramo imikeri n'ibitovu nawe uzajya urya imboga zo mu murima ututubikana ko mu maso hawe niwo kuzaguhesha umutsima urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe uyu umukungugu nimo uzasubira ntabwo byasabye imana ndetse kubanza kwemeza sawuri neza yuko yacumuye ahubwo yakiriye imana yamuciriye ubwami bwe yamuciriye ku ngoma ku bw'icyaha cye nako byagendekeye abakurambere bacu adamu na eva igiye guhana yahereye ku nzoka inishiyeti nyirabayazana ariko umugore nawe washutswe
imukomereza kugera kuri Adamu. So murongo wa 17 arabaza ngo Samweli aravuga ati mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Israeli uwiteka. Oh sorry, nyivuga kuri iki kintu, kuri iki kintu cyo ko Imana itabanza kugira ngo nyine ibanze kunyine kutwumvisha icyaha cyacu ngo tukemere kugira ngo ibone guhera ko ihana. Ubundi nyoko muntu kuva Adamu, kuva kuri Adamu kugeza kuri twe, ducumura ku Mana kuko tuba twumva yuko Imana itubeshye, itadukunda, tubuze ibitunezeza byacu byo gukora ibyo dushaka. Imana ko ikatwifuriza icyiza kuko ibinezeza kamere yacu itabitwemerera, byose bikaba bikubiye mu kutanyurwa na providence y'Imana cyangwa se igenero ry'Imana. Dusubiye inyuma, uriya mwami Sawuli ngo yarebye ngareba ngo inyamaswa zibituhagije ngo nziza kurusha izindi. Ese nkubanga koko nizi nazirimbura ibintu byiza gutya kuwa kabije? Iyo ureka tukarimbura, ibi bintu by'imbura mumbaro, none reka mfate umwanzuro ukwiriye, reka nzirokore, reka nzikize, maze nzana zigutambire. Mbega rero usibye kutumvira itegeko ry'Imana no mu busanzwe, ahubwo kamere muntu kuva kera kose ntabwo twumva ko ibyo Imana ivuga cyangwa itegeka ari byo byiza by'ukuri, ahubwo uguhitamo kwacu no gushaka kwacu nibyo twumva ko ari byo bya nyabyo bikwiriye. Nanone ndasubira inyuma ku bakurambere bacu, Tangiriro kabiri 15:16, Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka. Nta kintu Imana yaremye Adamu na Eva muri Edeni cy'umumaro mbere yayo, ariko igiti cy'ubwenge umenyesha ikiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Hari illustration umwarimu yigeze kumva yigisha kuri uku gucumura kwa bavandimwe Adamu na Eva, avuga ngo ni nk'uko umwana wamusiga mu rugo ugasiga ushyizemo ibintu byose ashobora gukenera kugira ngo abeho, byiza binejeje bishimishije, warangiza ugaca nk'akobo gatoya, warangiza ugasiga ku ruhande ugashyiramo kandi uti rero imwobo wirinde utaza kujya muri uyu mwobo, nujyamo urapfa. Akarenga bya bintu byose byiza wamusigiye byose, ukimara gusohoka agahita asamaza ubundi mwobo urimwica akazareka we bajyamo. Ni nako bumvise ko igiti kimenyekanisha ubwiza ubwenge ari cyo kintu kuko Imana aka kantu yakatwimye harimo iki. Cumi na karindwi muri iki gice ngo Samweli aravuga ati mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Israeli, Uwiteka ntiyakwimikishije amavuta
ngubu umwami wa Isiraheli kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ati genda urimbure rwose baba banyabyaha baba mareki barwanye kugeza bazashirira none se niki cyaguteye kutumvira uwiteka ukibikira ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'uwiteka niki ese uwiteka ntabwo yaguhisemo mu muryango wa Benjamin umuryango muto ya cyane akakugira umwami niki niki wungutse katureno ne wundi niki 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 adamu n'ubundi yungukiye mukurya kuri kiriya gitambo ari kimenyesha icyiza n'ikibi ari n'igihe tujya tugira ngo amugari n'ibyaha imana ituretse cyangwa se imana yine duhisemo ubushake bwacu hariya hantu byadufasha oye ahubwo na mubwo ubwabyo nimwiriyungukire reka rero natwe ibi ngibi tujye kuri twebwe twe twicaye aha duteraniye hano twebwe twasogongeye tukamenya yuko Yesu agira neza twebwe twamenye yuko ibyaha byacu Kristo byose yabihaniwe ku musaraba I assume abantu benshi barimo ahangaha kuko iri ni itorero nyine ry'agace nyine ni itorero ry'abere niyo mpamvu umubare munini w'abantu barimo ahangaha nira abantu professinga ko bizera ubutumwa bwiza twebwe tuzi ko imana yaduhinduye kuba bera n'abaziranenge batagaho mu maso yayo twebwe tuzi ko ubugingo bwacu bwahishanywe na kristo ku mana ni iki icyaha ni iki kumvira kamere yacu ni iki irari ry'amaso riduha ni iki kwivuza ku by'ubugingo biduha ni iki niki si ibyuha tudafite muri Kristo kuko n'ubundi icyaha cyose kikupromisinga umunezero nta nyine nta there is no sin nta cyaha nyine kikubwira ngo ubu rero nyuma yo numara gukora iki cyaha okay iyo kikubwira iyo kikushuka cyangwa satana agutempinga niko akubwira ariko iyo amaze nyine kugushuka ngo naraguhururiza hari nk'igihe agira ati ugira ngo nyine satani we mukiranutsi wambaye wo mu isi nyine uburyo ki nyine yazanye ikintu cyumva wishaka agashuka mbere yawe yarangiza ukimara kugikora nawe igaze ngaguhobere avuga ati mwana wanjye rwose uranyumviye ahubwo ati aha ukiranutsi wera rwose nawe se by'ubwabyo no mu kumwumvira no mu gukora ubushake bwe still there is no gain ariko noneho twebwe birengaho kuko buri cyose imana yabonye ko dukeneye nk'abize yagishyize muri kirisito kitarimo buriya ntabwo nyine imana ntabwo yakiduhaye imana yaduhaye ibintu byose by'agaciro ibishyira muri kirisito ibinezeza by'ibyaha cyakwifuza kwa kamere yacu ntabwo bishobora na gato kuba na gato nyanga k'imigisha n'ubuntu twaboneye muri kirisito Petero wa kabiri rimwe gatatu aravuga ngo kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha imana tubiheshejwe no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza kuko imbaraga z'ubumana bwayo zadugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha imana hari ikindi se tubereho mu isi hari imyuza yitwa ngo ni christian hedonism n'umugabo bita john piper ajyaga ngo ko god is glorified
when we are most satisfied in him. Nyine imana yo ishimishwa nyine nyine ihabwa icyubahiro nuko twebwe tunyuzwe no kuba turi muri yo. Abefeso rimwe gatatu ngo imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari na yose ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Ibinezeza by'isi nyine yishimira nyine irashyira no kwifuza kwayo. Sete nyine ibintu ibyo turarikira ni ibintu bya uyu munsi warangiza bikarangiriraho ejo ukongera ugasoza. Niyo mpamvu Kristo yamwe ngo yabwiye uriya mugore w'umusamariya akazi ngo nyine ngo aya mazi umuntu yanywa arongera akaza kuvoma ukundi. Nyine ibindi bintu biri hanze ya Kristo kamera yacu irarikira byose n'ubundi stili ikikwereka ko biri vanity bubble. Nuko n'ubundi iyo tubibonye bucya mu gitondo dushaka ibindi. Mwibuke ntabwo navuye muri context iyo turimo kugenda turareba ibyaha uyu mwami wa Isirayeli Sawuli yakoze bikaza ku bigashyira nyine herezo ku ngoma ye. Ariko nanone hari ikindi kintu turimo kuza kubona kuri uyu mwami wa Isirayeli cyo kwihana kutavuye mu mutima no kwihana kuzuye uburyarya. Ngo Sawuli abwira Samweli ati murongo wa 24 naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe kuko natinye abantu nkabumvira. None ndakwinginze mbabarira icyaha cyanjye kandi uhindukirane nanjye kugira ngo nsenge Uwiteka. It is as if ni nko kuvuga yuko nta nubwo arimo kumenya n'uwacumuye aho ari we ahubwo arumva yuko icyaha gikoreye Samweli kutumvira Samweli. Uyu ni umutima wa kamere, umutima nyine utaramenya Imana icyo ari cyo. Ni nako kwihana kw'abanyabyaha kuri superficial. Kwa kundi ati Imana imbabarire, nibyo nibagiwe byose. Rili? Imana ikubare kandi kweza. Ariko nyine reka turebe itandukaniro ryo kwihana k'uyu Samweli na ko Sawuli n'uburyo nyine umutima we wari urimo kutihana kuzuye uburyarya bwinshi. Reka turebe tubigereranye no kwihana kwa nyako genuine repentance. Dusome Zaburi ya 51. Murongo wa mbere irakuwa gatandatu igihe umwami Dawidi yari amaze gucumura amaze kuryama ndetse no kwica Uriya amaze kwica kuryama n'umugore wa Uriya amaze no kwica Uriya ubwe ngo Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye unyeze unkure ibyaha byanjye kuko nzi ibicumuro byanjye ibyaha byanjye biri imbere yawe iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho nakoze cyangwa n'amaso yawe byabereye bityo kugira ngo uboneke ko ukiranuka n'uvuga kandi uboneke ko uboneye n'uca urubanza. Geranye rwo kwihana k'uyu mugabo Sawuli. Iyi ni isoro y'umuntu uva kubakijije niyo saro niwo mubabaro w'umuntu w'Imana koko Mana
ni wowe ni wowe ubwawe nacumuyeho ntabwo ari kutumvira itegeko rya Samweli niyo mpamvu iki kintu umuntu ataracebwe mu mutima bidashoboka ko yagira genuine repentance ivuye ku Mana ntibishoboka kubera yuko ubuze iki kibazo ufite ari ibiri hanze yawe ubuze ko nyine ikibazo ufite niba wacumuye wahemukiye nyine abantu bakwegereye ariko dore si icyaha cye cyo kugira umutima kwihana n'uburyarya ndetse natwe tujye tureba what is our repentance cyangwa se ni gute twihana reka twongere turebe muri Samweli wa kabiri yewe nimugiye nahasomera Samweli wa kabiri igihe Dawidi yamaraga kubara ubwoko bw'Abisirayeli Imana ikamuhitishamo ibihano murebe umurongo wa cumi igice cya 24 ngo Dawidi amaze kubara abantu Uwiteka ngo abantu umutima we uramukubita abwira Uwiteka ati ndacumuye cyane kubyo nkoze ibyo ariko none Uwiteka ndakwinginze kuraho gukiranirwa kwanjye guraho gukiranirwa k'umugaragu wawe kuko nkoze iby'ubupfu bwinshi ngo umutima uramukubita urakwa 14 Imana imaze kumuhitisha n'ibihano abo Dawidi abwira Gadi ati ndashobora rwose twigwire mu maboko y'Uwiteka kuko imbabazi ze ari nyinshi ne kugwa mu maboko y'abantu still mutima koko fite true repentance uzima nibishoboka rero yuko umuntu ashobora kwihana nyine afite kamere imeze gutya nk'iyo ya Sawuli umutima we utemeranya n'Imana koko yagize gute icumuyeho bigeze ahangaha abanyarwanda bajya bavuga ngo umugabo n'udakura kwa kwijambo turebe point ya kabiri katurebe nanone karakita ebyiri z'Imana tuza kubona harimo iyitwa long suffering cyangwa se kwihangana kw'Imana ariko nanone hakabamo judgment guca urubanza kw'Imana long suffering Imana yakabaye yarahise yica Sawuli ako kanya igihe yamaraga kwishyira mu mwanya umutambyi twabibonye muri shapitire ya 13:9 ngo nuko Sawuli aravuga ati nimunzanire hano igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko turi amahoro ahera ko atamba igitambo cyoswa kwihangana kw'Imana reka uzi rero noneho mu barewe icumi murongo wa mbere kugera kwa gatatu urebe longo safari bw'Imana kwihangana kw'Imana uburyo Imana abantu bashobora gukora ibyaha bimwe umwe igahitamo kumurimbura igahitamo kumwica igahitamo kumuhana ako kanya undi ikamwihanganira kugeza igihe yihannye se cyangwa se izagira gute izahitamo kumuhanira icyo cyaha aba bana ba Aroni mu barenga iki cya cumi ngo Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyotero byabo babishyiramo umuriro bashyiraho imibavu bayoshereje imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwo atabategetse
imbere y'Uwiteka haka umuriro urabatwika bapfira imbere y'Uwiteka. Mose abwira Aroni ati ibyo nibyo Uwiteka yavuze ati kwera kwanjye kuzerekanirwa mu banyegera kandi nzaherwa icyubahiro imbere y'ubu bwoko bwose. Aroni aricecekera. Imana yakabaye yarahise irimbura Sawuli igihe akirisha gukora umurimo w'ubutambyi atemerewe. Safari Imana iramwihanganira. Ikindi ni karakter y'Imana muri y'Imana ni Imana ihitamo igihe izahanira icyaha icyo ari cyo ariko nta cyaha kizigera kigenda kidahanwa. Byasabye ko Sawuli Imana irangiza ubwami bwe ku cyaha cye cya kabiri. Ndaza kuza kubigeraho ku muntu ushobora kuba uri hano ti utaramenya utarizera ubutumwa bwiza uburyo cy'Imana utazi igihe wowe irongo safari izarangirira kuri wowe kukwihanganira. Ikindi ukuntu Imana yihangana bitangaje muri iki gitabo n'ubundi cyo muri Samweli wa mbere igice cya kabiri tubonamo ngo abahungu b'uwitwa E uyu ari umutambyi mbere yuko Samweli avuka. Muzasome inkuru zo muri Samweli wa kabiri na Samweli wa mbere igice cya kabiri biratangaje uburyo ngo bajyaga bakinisha ibitambo by'Uwiteka ngo bakajya bagenda ngo bagasanga abantu ngo baje gutanga ngo bagafata ngo bakajya bajomba ibyuma mu nyama zaje gutamba ngo bagenda bakiyokereza. Imana irakomeza ikabareka ariko stili iza kubarimbura nyine ibabwira ko nta mwana uzigera ugera mu zabukuru. Ni na icyo gihe ndetse n'ubutambyi bwe bwahise bupfaho tubona umurimo uhita ufatwa Samweli. Iyo ni long suffering y'Imana abantu gukora icyaha kimwe Imana igahitamo uhiti ihana ako kanya cya undi kamureka ariko ibyo bidatanga garanti kutamenya wowe noneho uri mu kahe gatengo. So, reka rero turebere hamwe turebere ibintu dukwiriye kwigira muri ibyo bintu bibiri. Ikijyanye na judgment nayivuze yuko n'ubundi irakomeza ikihangana ariko ikageza igihe igahana bya byaha. Yaramwihanganiye ku nshuro ya mbere ya kabiri imukura kandi abana ba Aroni nako ba Eli batumiwe ku Uwiteka ntihita barimbura ako kanya ariko stili yaje kubahanira icyaha cyabo. Ntabwo nyine ntabwo Imana yirengagiza. Imana ifite long suffering ifite kwihangana kwinshi ariko kurereza abantu kwihana ariko iyo bitagenze uko ni ukugana mu irimbukiro. Nibere bidukwiriye kwigira muri ibyo bintu rero yaba ibi byaha bya Sawuli ndetse no kuri izo karakita ebyiri z'Imana twarebye. Icya mbere reka duhere kuri twebwe bizere reka tureberemo ikintu cyo gutoranya kw'Imana. Imana guhitamo Sawuli guhitamo Dawidi kamutisha Sawuli ni byaturutse ku Mana yonyine.
abanyabyaha ariko Imana ihitamo Sawuli Dawidi kumugirira impuhwe murabizi nyine ubuzima bwa Dawidi nabi ariko Sawuli yakiriye justice ubutabera bw'Imana iki ni icya mbere hitamo kw'Imana wigirira impuhwe n'uwo igirira ubutabera ikindi tubihuje natwe igereranye ugereranye abantu muvukana nabo wowe wicaye aha rimwe na rimwe ushobora gusanga ibyaha byawe byari bitatu byawe uburyo wari warashayishije ushobora gusanga utari religious utari umuntu uri committed ku mihango y'idini nkabo ariko ugasanga ni abantu bari committed iminsi mirongo ine kwiriza bagira ikanyarira no kuri kisarongo n'ahandi hose ariko ubutumwa bwiza bukugezeho Imana ihitamo kugurura umutima wawe nk'uko yuguriye wa Lidiya urizera ikindi twiriye kureberamo kwigiramo nkatwe bera bizera ni uko dukwiriye kuba twemeranye n'Imana icyo yise ukuri ko ariko kuri nicyo ivuga ko atari ukuri kukaba atari ukuri somo twabonye kuri Adamu no kuri Eva kuba state cyangwa government yakwica ikavuga ngo ubu rero umwana utarageza ku byumweru bingahe ntabwo aba ari yakabaye umuntu bityo nta burenganzira afite ukwiriye kumukura mu nda rero umwana yakiri urusoro mu nda ya nyina aba ari umuntu ubwo nyine niyo komande y'Imana Imana yavuze ngo thou shalt not kill ntukice that's it no argument ntabwo bishyirwaho na WHO ari n'ishinzwe ubuzima ntabwo ari dufite amahinga ubuzima bw'umuntu akwiriye kuba uko umuntu akwiriye kubaho n'uko adakwiriye kubaho ahubwo buri gihe dukwiriye kuba dushaka ngo ese Imana ivuge iki bityo tukagikurikira ntibivane kuba cumuye ikindi ni uko Imana kuko nk'uko yabwiye Samweli ntabwo yishimira imbabazi nako ibitambo ntabwo yishimira imbabazi ntabwo Imana yishimira wowe ibintu byiza wabona ukoresheje ubwenge bwawe mu nyirabwenge yawe kubona ibyo bikwiriye ukuye mu bwenge bwawe wumve ko ariko kuri ahubwo Imana ibyo yagennye niko kuri Imana ihora ari umunyakuri nubwo abantu bose nubwo isi yose yateranira kuba nyakinyoma kandi magambo iyi niyo Mana dukwiriye kwizera ifite karakita imeze gutya ariko noneho kuri wowe utizera uri hano ntabwo Imana ntabwo ukwiriye kuzabanza gukora ibyaha byinshi utekereza ko wagakwiriye kuzaba warakoze kugira ngo Imana ibone kuguhana no Sawuli yakoze bibiri ikindi ubuzima bwiza urimo none aha comfort ufite kwishima wumva wishimye imyaka urimo ikunezeza cyangwa se uburyo ubona nyine iyo ubonye uburyo nyine Imana mu by'ubugingo mu by'ubuzima umuntu ushobora kubera kugiriye
ntabwo bivuze ko ufite feva imbere y'imana ntabwo bivuze ko imana n'ubu ngubu nyine hari ukuntu nyine harimo ubuntu bw'imana buba nyine ibyo bikugira nk'umukiranutsi imbere yayo sawuli yari umwami ntabwo yasabye sawuli kugira ngo akore ibyaha byinshi imana ikomeye ibone kwendinga ubwami bwe ushobora kuba wateraniye hano utazi iyi karakita y'imana utazi imana icyo ari cyo uburyo imana itazigera na gake yivuguruza gukiranuka kwayo wakuye muri adamu wavukanye ukagerageza kujya ahantu hatandukanye bakaguhumuriza bakakubwira ko ubwo utanga icya cumi utanga amaturo ubwo wakuze uri umwana mwiza muri famiye uri nta makemwa bityo ukaba wishuka yuko ushobora kuba ukijijwe oya ahubwo ibyaha byawe byanduriye muri adamu urabivukana urabikurana ibyo byaha nta kindi kintu gishobora kubikuraho niyo warira ukahogora niyo wakikeba niyo bakurambikaho ibiganza niyo bakubatiriza muri yorodani yo muri isirayeli sitiri uri umunyabyaha kuko hatabaye kumeneka kw'amaraso ntihabaho ko wari kubyaha hari uwaje ushobora kuba uyu munsi wari usanzwe wumva uzi kirisitu waramwumvisha icyo akora ariko utazi kirisitu ikintu cyamuze ni uko kirisitu yaje akaba ariwe muntu wabayeho mu isi ubuzima bwe bwose adakoze icyaha yarangiza agapfira ibyaha ibintu ntibitangaje kuba umuntu atarakoze icyaha agapfira icyaha ibyaha iyi ntabwo bitangaje ahubwo yapfira ibyaha atakoze kugira ngo nawe niwizera uhabwe gukiranuka utakoreye bityo turakwinginga kugira ngo wende uyu munsi ahari imana iba yakurehereje cyangwa ari we wese waba uri teye natwe iba yakurehereje kugira ngo uyu munsi ahari usobanukirwe icyo kirisita ari cyo wizere ubone ubugingo buhoraho kubera yuko hazabaho igihe yuko ubwenge butazagukiza uyu sawuli umwuka w'iteka waje kumuvaho agerageza gushaka ngo yajyaga aterwa nyine n'imyuka mibi ngo bakamucurangira akareba ko yagira amahoro byarangira akongera agasubira muri siteti yiwe rero yakomeje n'ubundi kubaho ubuzima bwe bwose ariko n'ubundi nta mana bari kumwe bityo nawe ntushobora ntabwo wamenya igihe ushobora gusanga uyu munsi ariko bwa mbere nta nyuma wumvishe ubutumwa bwiza bityo akaba ari bwo buryo bwo kwizera ubutumwa bwiza ikindi ni uko hari igihe kizagera ubuntu bwose uburyo bwakuvamo ubutumwa bwiza biveho ushobora kuba ari ubwa mbere ubyumvishe ushobora kuba ari ubwa mbere ubwa nyuma ariko ushobora no gupfa bityo ntaguhamagarira kwizera
Kristo tusenge mwami tugushimiye ubuntu bwawe cyane cyane kuba waraduhaye ijambo ryawe tukaba turi mu isi y'umwijima ariko tukaba tubona kubera yuko mwami dufite ijambo ryahumetswe nkuko Petero yanditse avuga ngo nyamara dufite ijambo ryahumetswe ngo tuzaba tugize neza nidukome nituryumva kuko rimeze nk'itabaza rimurika ahacuze umwijima ngo ndetse ngo rimeze nk'inyenyeri yo mu ruturuturu niko mwami tubayeho mu isi dufite ijambo ryawe ni rimwe ni kimwe mwami kumenya ko turifite ni n'ikindi kumenya yuko mwami ariko kuri bityo icyo rivuga ariko kuri dukwiriye gukurikira turakwinginga cyane mwami umuntu wese uteraniye aha ngaha akicara yaba arimo yaba unyumva ari aha onulayini n'ahandi kugira ngo mwami ibitubonye ubuzima bwa Sawuli twigishije mwami dusunikire kureba koko nimba koko data tutari nkawe nimba koko natwe dufite standardi nk'itegeko ry'ijambo ryawe uvuze tukarikurikira cyangwa kwibwira kwacu ndasabira rero mwami nundi ushobora kuba yumvishe mwami uburyo umuntu ahinduka umunyabyaha bidasabye ko abanza kubikora ahubwo kuba yavutse gusa mwami akabaza yenda ashobora kuba asobanukiwe mwami icyo Kristo yaje mu isi gukora kugira ngo mwami umutima ugize ubwo bwenge uhe mwami kwizewe ngo urakoze ku Yesu Kristo mwami amen.